نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبعد نموش مرة سبحانه وتعالى لم يكن في زائر محمد صلى الله عليه وسلم مهرون من الشام هارو من يشوري ومريد كيد يا تشمينا ريمه يا بجيجي كباز وفقا تنغو شيه إسي ورامنسي وريغو ساري نمو مروغو hanyuma umugabo wawe akibagirwa mu iswala cyangwa se akibagirwa mu gisomo arimo arasoma Qur'an ese byari bikwiye yuko wamwibutsa ahangaha biriwe mu busilamu iyo umugore arimo arasarira iwe mu rugo n'umugabo we umugabo arimo aramuyobora mu iswala cyangwa ari kumusarisha hanyuma akibagirwa mu gisomo urugero ko bavuga ati alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ihdina as-sirata al-mustaqim kwangu ahanga aba yasimbutse aya kiriya gihe no kuvuga ngo umugore iyo ari bonyine shakwa ya mwibutsa akamubwira ati ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim cyangwa se akamwibutsa aya shakwa arimo arasoma aya yo muri Qur'an umugore ashakwa ari hafidha cyangwa se ashakuba azi Qur'an azi gusoma Qur'an ariko mu swala ubundi umugabo niyobora iswala ni kwa ngo iyo umugabo yibagiwe mu iswala cyangwa se iyo yibagiwe mu gisomo cya Qur'an ni kwa ngo umugore we yemerewe kuba ya mwibutsa mu gihe nta bandi bantu baba bari mu rugo cyangwa se nta abantu batari bamahramu biwe bari mu rugo kwango iyo hari ari we n'umugabo we ashakwa yamwibutsa cyangwa se ari kumwe we n'abana be kubera yuko umugore kubana be cyangwa se ku mugabo we cyangwa se musaza we baba bari mahramu biwe nta kibazo ariko iyo hari abandi bantu ba ajinabi cyangwa se hari abagabo bandi batari mahramu kuri uwo mugore kwango cyo gihe umugore ntabwo azamurijwe ahubwo abibutsa umugabo ni babandi babagabo baba bari imbere cyangwa se baba bari mu iswala ariko iyo ari umugore n'umugabo umugore ari kumusarisha umugabo akibagirwa mu gisomo cyangwa se muri qiraa urugero natanze urugero nkuso dufata urugero suratu ikhlas kumwe umugabo avuga ati qul huwallahu ahadu allahu samadi lam yakun lahu kufuwan ahad ariko ni kwango anga aribajwe ni kwango kiragi umugore aramwibutsa akambye ati qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad ni kwango lam yalid wa lam yulad ni kwango umugore ashaka kuba yamwibutsa cyangwa se ashaka kuba yasubiramo igisomo kugira ngo umugabo amenye yuko yibagiwe hanyuma agahita asoma cyangwa se agahita akomeza igisomo ariko noneho ahanga hari ikibazo ese aramutse noneho yibagiwe ahandi hantu atari mu gisomo ahanga hari mu gisomo kwangu iyo atari mu gisomo urugero ashaka kuba yibagiwe kujya kuri sujud ashaka kuba yibagiwe kuzamuka kwangu kiragiye umugabo yibagiwe kuzamuka umugore icyo akora ni iki akoma mu mashyi kwangu akoma mu mashyi kwa ko muri hadisi inwe imana muhammadin sallallahu alaihi wasallama avuga yuko manabahu shay'un fi salatihi falyusabbih ngo iyo umuntu arimo arasari cyangwa se umuntu ari gusarisha hanyuma hakagira ikintu kimucika mu iswala kwangu icyo falyusabbih muravuga ngo subhanallah icyo gihe ni kubagabo ni kwango igihe umugabo ashaka kuba arasarisha abandi bagabo iyo umugabo yibagiwe ni kwango bavuga subhanallah kugira ngo wa mugabo atekereze neza cyangwa se yisubireho ahantu ashaka kuba yibagiwe mu iswala ariko yari kubagore imwe muri hadith bavuga ngo innama at-tasfiqu lin-nisa'i ariko yari kubagore icyo bakora ni iki nuko bakoma mu mashyi kubera yuko ubwambure bwa amajwi y'abagore ni ubwambure ni kwango iyo ari umugore cyangwa se iyo umugore ari gusari umugabo aki bagirwa icyo akora ni iki nuko akoma mu mashyi nkwa ngo iyo ari kumwe n'umugabo we nanone akoma mu mashyi ariko yari mu gisomo ari ku gisomo nkwa ngo umugore ashaka kuba yamwibutsa ariko muri kondisiyo kuba nta wundi muntu uhari utari mahramu we cyangwa nkwa ngo iyo wari gusari n'abandi bagabo batari ba mahramu biwe ntabwo umugore yemerewe kuba yazamura ijwi rye mu iswala ariko yari kumwe n'umugabo we cyangwa se n'abana be cyangwa se na musaza we nkwa ngo iki gihe biremwe mu busilamu igihe umugabo yaba yibagiwe mu gisomo kuba umugore we yamwibutsa ariko iyo ari ahandi hano atari mu gisomo icyo akora ni iki nuko akoma mu mashyi ariko iyo ari abagabo bo bakuvuga subhanallah nkwa ngo iri ni ryo tegeko rirebana ni umuntu yibagiwe cyangwa se iyo imama ari gusarisha akibagirwa mu iswala abari inyuma ye baramwibutsa biremwe mu busilamu kuba bamwibutsa ni kimwe n'umugore n'umugabo we iyo umugore ari gusarishwa n'umugabo we umugabo we akibagirwa aramwibutsa biremewe mu busilamu bila tawfik salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh